Bosi, mambo vipi? Namba uno, agahinda menshi cyane yo. Nuko dutangiye Z Studios bafatanije na Kiriyariji, Kiriyariji. Rustom niko filime bayise icyo gihe. Bombay हुआ। Kugira ngo wumve amagambo dutangiranye, reka nsubize inyuma twumve neza akantu ku kandi. Mumbai cyangwa se umujyi witwa Mumbai, abaperezida cyangwa se n'abantu biyubashye. अंग्रेजों को गए 12 साल हो गए। Hari hashize imyaka 12 Abongereza bari baraje kudukoloniza basubiye mu gihugu cyabo, bavuye mu Buhinde bagiye. उनका असर अब भी पूरा। Ariko nanone influence y'Abongereza yari ikiri mu gihugu cyacu, y'abantu babakolonije, imico yabo n'imyitwarire yabo n'ibyo bambara biguma mu gihugu cyanyu uko byapfira kose. Ko akanama nkemurampaka niko kafataga imyanzuro ku birego byose byaje mu rukiko. Buriya mu rukiko umushinjacyaha aravuga, umwavoka akarenganura, umucamanza akaza guca urubanza. Ariko ngo icyo gihe akanama nkemurampaka kabaga kicaye mu rukiko, kagafasha mu kuba ariko gafata imyanzuro umucamanza ari buze kugenderaho. थी और राज कपूर की film अनार Icyo gihe muri 59 uwitwa Raj Kapoor, filime ye yitwaga Anari ने धूम मचा रखी। niyo yari iyoboye. Uyu bita ngo ni Raj Kapoor, uyu nguyu n'ubundi niwe papa wa Rishi Kapoor, ubwo akaba sekuru wa Ranbir Kapoor. Kugira ubyumve neza ukuntu ikiryango kwandika kuri Rustom zibe za nkuru ziri buze gutuma abaturage bakunda Rustom. Izo nkuru zibaho, ugatangira abantu bagatangira kwandika inkuru buri ibinyamakuru. Ikinyamakuru kirahambaye cyane, gishobora kuba cyatuma abantu bagukunda cyangwa bakakwanga. Ati ndagira ngo ibintu byose uri kwandika muri iyi minsi uriya mugabo ari muri gereza ziba ari inkuru zituma abaturage bamukunda. Za nkuru mbega zivuga ati ni ukuri yari yarababajwe n'umugore, umugore we yari indaya, umugore yari mubi, kiriya kigabo cyari kibi, ku buryo nyine abantu batangira kuvuga ati uriya mugabo rwose nubwo yamwishe, yamwishe bikwiriye. Mbega ngo nizo nkuru bagiye kujya bandika. Jury सबसे last में decide करती है। Akanama nkemurampaka gafata imyanzuro mu rukiko ahanini kagendera ku marangamutima n'ibiri kuvuga. Rusitomu bahise basohora inkuru igaragaza ko uriya wapfuye rwose wagira ngo yari afite amarozi. Niko batangiye kwandika ngo Vikiramu yakoreshaga amarozi kuko yabaga ari mu bakobwa benshi. Babanze bagaragaze ko yari indaya mbi, abaturage babanze bamwange, bumve ko wamwengo muri tugushyigikiye. तुम्हें officers mess में रखा जाएगा। Uraza ibintu bituma n'umukozi ubwawe akumenyera, na nyoko akamumenyera, kumva ko umugore wawe utamwizera, ari imbobo, umukekakeka. Iyo utangiye kujya ubwira umukozi ngo ujye unekera, ngo ujye unekera, umukozi ahita atangira ati babanye batizerana, bacungana, umwe acunga undi, babarana. Wumve mushinja icyaha, ukumva ko wakoze amakosa n'amake. महीने दरिया में निकालता। Rusitomu amara amezi menshi yaragiye muri misiyo। वो वहाँ मजे कर लेता है। Bivuze ngo nawe ahantu aba yagiye se ubuze ari kumwe n'andi abagore benshi. Niyo ngingo bakunze kwitwaza, cyangwa se n'ababatereta bakaryamana nabo bababwira. Uyu cya Rusitomu cya Vikaramu cyajyaga cyandikira umugore wa Rusitomu Sente, kikamubwira ngo umugabo wawe nawe ahora yagiye ku nyanja, kandi iyo bari mu bwato bagenda bahagarara ku umwaro, ku mapoti menshi. Ati rero nabo hari ibindi bahakorera. Bariya abasirikare bagiye kuri misiyo se baba bari mu bikibo bya bindi, ngo umugabo we ni umushoferi, ngo ubusiri ijoro uzararanye nande cyangwa ari gukora iki, ngo nawe ngwino turarane. Niko cya Vikaramu cyandikiraga Sentiya, ngo umugabo wawe Rusitomu nawe aba yagiye, ngo nawe afite uburyo ki yine. Ese nanone iyo ntabishaka sinari gutwara iriya mbunda, ntihagire umuntu n'umwe ubimenya, nkayikura mu bwato, ntihagire n'uzamenya ko nayikoresheje cyangwa nanayigaruye? Ubwato का एक set होता uba ufite urufunguzo rwa kabiri rwa stock. है, pistol withdraw. Iyo ubishaka wari kugenda mu bwato ugakuramo imbunda ukayitwara gusabye. जी नहीं sir. Ntabwo wigeze ubinsaba. खुद register मंगवाया था। Wansabye igitabo ngo wiyate situations muri cya gihe nyine uri muri combat y'umuntu, mufatanye, mwegeranye, mwegeranye kumwe, umuntu muba muri guhangana mwegeranye. अब आप उसमें लिखे जो method है। Soma kuri méthode rero abasirikare b'Ubuhinde badutoza iyo uri muri close combat situation uko ubigenza. Navy कहती है पहले मारो। Hano handitse ko mu gihe uri guhangana n'umuntu, muri kurwana muri iyi combat nyine mwegeranye n'umuntu, ngo umukubita mbere, ugakubita cyane kandi ugakomeza ugakubita. Hit fast, hit hard and keep hitting. Ngo niko babatoje mu gihe uri muri close combat situation. Ngo abasirikare b'Ubuhinde babatoza ko ku ikosi ugomba kubanza haduyi, ukamwongera, ugakomeza ukanakubita bwa busore. Ya filime yacu ni uko igenze. Imana ibaha umugisha cyane, ndaje dukomeze.